ndakwiriye wuzuye imbabazi n'ubuntu ndakwiringiye turagushima kuko ari wowe Mana yuzuye imbaraga n'icyubahiro n'ubutwari mu izina ryiza rya Kristo Yesu wangikanya nawe wamenye amaraso yawe Santa Yesu tutwariye Bwana na mukozi wa maisha yetu wowe ni ngome yacu cyangwa ngo rero batwara abagufa tukibagirana tugashyira Santa kwani Bwana ni wewe kimbiri yewe wadaziringiro twari yetu ni amani yetu tunasimama kulinena neno lako neno kubwa ni neno lilo mbingu na nchi katika neno hilo Bwana mioyo ya watu utaona mioyo ya watu farijika Bwana wa majeshi Hakima zetu zafika mwisho. Imbaraga za kugira neza kwima. Nizikomeze ziganze muri kino kibanza. Imitima y'abantu mana. Yakire guhinduka. Yakire imbaraga zihindura. Yakire imbaraga zibahora. Mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti. Hawa ni ya Mungu. Uliyashinda kifo na mauti. Imbaraga zimana zikora ibitanga. Imbaraga zimana zikize. Imbaraga zimana zibahora. Oh hallelujah, narabo. Oh hallelujah, amen. Hallelujah. Oh hallelujah, oh hallelujah, narakijishwe. Oh hallelujah, narabo. Tumebarikia kwa neno Mungu akubariki sana. Ni nshuti yanje cyane. Kidushura kugira imisi ritandikanye kuri WhatsApp. Hari ibintu byinshi tuziranyeho. Imana igwe umugisha. Shimana kwa president ogutoye akabona ko arugomba kugaburira intama z'Imana. Kandi batugaburira jambo ryiza twanezerewe. Shimana kwa bene data inshuti n'abavandimwe mwateranye cyangwa kugira ngo mwumve jambo ry'Imana. Ntabwo turi bitangaza gusa dushishwe bugufi kugira ngo tusangire icyo Imana ishaka ko twumva mu mugoroba wa none. Hallelujah. Eva, Tane, hallelujah. Hey. Tane, hallelujah. Hallelujah. Tane, hallelujah. Tane, hallelujah. Tane, hallelujah. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Sisi aravuga utumwa benshi bazaza guhaguruka. Akabanza kigira igitangaza ngo nkuntu ngomagamo mpano mafite ngo ngo sinzi kuntu wa 29 Abagalatia
ibishatu no kumurongo wa 16 ushaka kuze nguhezi yanje da gwini gwini dusome ego nuko rero ibyasezeranijwe nuko rero ibyasezeranijwe byasezeranijwe Aburahamu byasezeranijwe Aburahamu n'urubyaro rwe n'uruzaro rwe nyamara Imana ntirakavuga iti nyamara Imana ntirakavuga iti imbyaro imbyaro nko kuvuga benshi ko kuvuga benshi iti ahubwa iti n'urubyaro rwawe nko kuvuga umwe ko kuvuga umwe ariwe Kristo ariwe Yesu amen amen soma kuri 3:29 ubwo muri aba Kristo ubwo muri aba Kristo muri urubyaro rwa Aburahamu muri urubyaro rwa Aburahamu muri nabaragwa muri nabaragwa nkuko byasezeranijwe kuko byasezeranijwe amen ayo magambo tuganire iba ngombwa mu ndeba kanya gatoya kugira ngo tuganire ayo magambo Imana iba umugisha Bwana Yesu asifiwe sana turaganira ijambo kuhesabiwa haki kupitia njia ya imani kuhesabiwa haki tugiye kudutegura mu gicyongereza mu giswahili kubarwaho kwize kubarwaho gukiranuka biciye mu nzira yo kwizera bona sifiwe sana bona sifiwe sana bona sifiwe sana cyane haleluya kubarwaho kwizera kubarwaho gukiranuka biciye mu nzira imwe gusa yo kwizera kuhesabiwa haki kupitia njia ya imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Chane haleluya. Bwana asifiwe sana. Tuzamuri biganza dushime Imana. Haleluya! Mugihe cha Paulo yandika bintu hari abantu bari bari mu makategori abiri, mu magrupe abiri. Grupe ya mbere yitwaga ngo na abantu bakebwe. Bakita abandi ngo na abanyamahanga. Bakita abandi ngo na bashitsi kubza amasezerano. Bakavuga ngo twego tururuzaro rwa Aburahamu nta wadukora ngo Imana ni yacu tuyifite uburenganzira ijana ku ijana yadukuye mu giputa de yatwambukije uruzi nyanja itukura twabaye mu butayu imyaka 40 tudahinga ariko tukajya mu gitongo cyane haleluya yohereje imana kandi gitangaza noneho imana nguje kohereza yohereza Yesu avukira mu bakebwe bwana sifiwe sana cyane haleluya cyane haleluya no mugihe cya Yesu bagaza bajana nawe umunsi bagera mu gihugu cy'Itiro ni Sidoni ngo haza umugore ngo wari ufite umwana w'umukobwa ngo warwaye dayimoni ngo araza ngo aramupfukamira ngo aramubwira ngo umwigishe kiriza umwana yarwaye dayimoni none Haleluya. Cyane haleluya. Ungirira imbabazi ungiriza uyu mwana yarwaye daimon. Yesu ngo aramwihorera. Amaze ba Simon Petro barishi. Munyamahanga. Yesu wa mugore aswa kandaraza ngo kabiri. Ngo aramufukamira none aramubwira ngo ngiriza umwana. Yesu ngo aramubwira ngo si byiza kwenda ku biryo by'abana banje. Iyo abanje kumubwira ngo nazanywe n'intama za Isiraheli zazimi. Ntabwo nazanywe ni n'umunyamahanga. Amaze ba Simoni bari barishima ba Matayo ntubona genderege tufite aksi bakiza ibi si byanyu ibi ni byacu nitwe bene nyirazo bwana sifiwe sana nitwe bene nyirazo bisi igendere mpamza igendere ngo batangira uzobisome neza ngo batangira kumubwira igendere agakiza sakanye data nubundi ngo ngizwe ngo none ngo araza ngo aramufukamira ngo aramubwira ngo kiriza umwana tafazari bwana sifiwe sana ngo gatatu ngo aramubwira ngo none sifata ibiryo by'abana banje ngo ni mara mbijugunyira imbwa wa mugore yavuga ngo d'accord je suis avec vous nemezanya nawe kuko ndi imbwa ariko ndi munsi ya meza kugira ngo numara kugaburira abana bawe nanje njye kubuvunguka bwatakaye hasi Yesu ngo yumva kuzwe ku mutima yumva kwizera uyu mugore afite gufite indi tempera donc turi kuri indi muri indi dimension itari yo iri kuri muri indi level yamavuga ngo habe no mu Israel
Haleluya! Habana mu Israeli sinabona umugore umeze nk'uyu nguye. Yamamugira ngo genda mada, genda bikubera kuko ubishatse. Ngo asubira mu rugo asankwana yabaye muzima. Yesu wasifiwe. Cyane haleluya. Cyane haleluya. Ariko abigishwa bari baba be cyane kamwe twagenda tubirayo. Akakiza sakanyu yewe. Kura kuri gore kura rushwana ubusa. Kujya muri mukubwira abantu. Kura rushwana ubusa. Nta gukira. Bwana asifiwe sana. Cyane haleluya. Cyane haleluya. Ariko cyabatangaje abigishwa. Ngo bumva umuntu ngo bukenga arababwiye ngo. Ngo nimara kumanikwa ngo hejuru y'isi. Ngo nzirehereza amahanga yose. Uruwazi uruwa mahanga waje uruwacu ari kuri mesia ngo baramwaje ari kuri mesia ko tuzi ko mesia atazafa none ukabwiye kutubwira kugiye kumanikwa hejuru y'isi ariko wowe ivyawe tuzagaza bibasobanukira neza tuzamutore cyane hey wana sivyo sana nimuze turirimbe twahuye ne mesia kandi guhura na mesia sibisanzwe Uahuye nemesia hinduka musha Hadi marimu sinara hindu tsundi musha Hita! Bwana asifiwe sana! Haleluya! Cyane haleluya! Haleluya! Yesu ngomara kujya mu ijuru intumwa zakira umwuka wera ku mpamvu z'umwanya ariko nabo bagira akantu uzotinya akantu bita ideoloji buriya yindi ngabitekerezo ni ikintu gikomeye cyane umuntu ashobora kwamafa kubera ingengabitekerezo mbona sifiwe sana bakavuga ati aya ye ibi bintu ntabwo ari byo c'est entre nous akana gakiza kabonetse nakacu kimubwira abanyamahanga umugabo w'umunyamurenge ngo yaravuze ngo ntibakagwira umubembe ko ngo babembe ku bishimba bigira umwita ngo bagaze bagira ibishimba bitagira umwita ngo ubuge sizaga kagwa kakaranze gutya ibishimba kumbe bigira umwita uzuye aho washa okora umuntu ubwira babembe ku bishimba bigira umwita bakabwira abandi tututarama entre nous dutarame ariko atazogira umuntu ushobora kubwira umunyamahanga ngo mwongorengwe umuntu barabonetse buzanira umuntu wese agakiza uwo muntu akazokora icyo kintu tuzokamata umutenga bwana sifiwe sana cyane haleluya mesi ukura ibyaha by'abarimwe Yarabonetse n'ukuri Oh, one way Mana winama Atangwe rimwe kubwacu Atangibyishi Mu cyimbo cy'amarira Ubugingo mu cyimbo cy'urupfu Oh, one way Utuma kiranuka Hey! Bakorwa ukiranuka imana ngira bemere ababwira makuru ngo arangize ngo abantu buzura umwuka wera ngo bamara kuzura umwuka wera ngo Petero arabafataga kuba adakubabatiza ngo bamara kuza kubabatiza ngo baburije koronere yambwa tugiyanditse ko ari wanje dufungura ararya ngo amare kurya yagiye kubyisigura Yerusalemu inama ya mbere yabaye intumwa bice 15 muzakoze intumwa tubwire ukuntu on ne comprend pas comment est-ce que wagiye gusangira na koloneli umunyamahanga wabwirije mu banyamahanga twamenye amakuru ko wabwirijeyo urangiza urabatiza urangiza uraryama urarya ntituzumva Paulo arababwira ati yeme ko Petero arababwira ko wa munsi twuzuye umwuka wera umunsi wa Pentecoste kukuntu nabonye zari bimeze ariko nabo ubwo Imana itabanenye ikabohereza umwuka wayo jewe ndabaza ngo kumumishe nanjye Nafurahia baraka zote za ulimwengu karama hizo nilizipewa katika kufa kwa Yesu
hakuna woga na shaka umu hayatakuwa manunguniko nakaka umu nina sare hei nina Sala la meta. Tane hallelujah. Priva sala lo. Tane hallelujah. Kesone. Ento. Itudachi. Itakabi. Ariko isigura madosi abira komi. Poro ngomageze muri Antiochia, poro muza muwagarati. Muwagarati ibice bibiri. Uzobisome. Ah usomye isakabiri. Icyabagarati. Ngo intumwa za intumwa za Yakobo ngo zitaragera muri Antiochia. Poro kanu warwandika. Ngo zasanga turi kumwe na Kefa. Niko isambuye mana ngo mbonye atagenda nkukunda ubutuma bwiza buvuga ngo namamugishirize impaka mbere yawe Hasan tudusa dusangira n'abanyamahanga none ubwo abayimba bavuye Yerusalemu ba kura mu uyifuruka ngo bantu dusangira n'abanyamahanga we Hallelujah Amen. Tubi. Kwifura ngo tuzugasanga na. Kitumugira amashugwa we. Tumuhago mu cyabantu ngo tubasangire n'abanyamahanga. Uwahuye na Mesia. Ahinduka musha. Handi mwari muzina na hindutu. Ni musha. Ni uwahuye na Mesia. Ahinduka musha ahade mari muzina raidutu dimusha hallelujah bona sifiwe hallelujah yamamugira ni hayabwiye yashamba yamamugira ngo wowe igomba gufa ku mategeko wowe kefa wowe ugo utarafa ku mategeko none umara ubehe kukwizera taga kiza uzobufite yamamugira ngo jewe nabamba na Kristo ngo ariko ndiho ngo nyamara si jewe uri ngo ni Kristo uriho murishi kandi ndo nkora zose ndikoresha no gukunda umwana w'Imana watwabunze akari kandi nimba gukiza kuzana amazi Yesu Kristo aba umfoka tatuma bora tufesa nimba gakiza kaza ngo namategeko wewe uhatira abantu amategeko kwatira abantu amategeko nimba gakiza uzi ko kaza ngo namategeko Yesu Kristo ndagwe yafiri busa Yubana, amefufuka kifo, Yubana, na kila ulimi ukiri kwa Yesu, Yubana. Hallelujah! Yubana. Amefufuka kifoni Bwana na kila ulimi ukiri Yesu Bwana Psalm 23 Hallelujah Bwana sifiwe sana Abakebwe bivuga mu cyane ko ari abantu bafite wakiza na kazi watugaheze dukeneye utakeneye ntazagahabwa kandi nuza kwinjira mu gakiza tuzaduguheza amakondisiyo banza ukebwe numara gukebwa kubahiriza imihango yose n'imigenzo yose ya Mose nurangiza tubanza tugucekinge neza kugira ngo tukwemerere winjire mu gakiza nuna buje dufite uburenganzira bwo gukuramo agakiza ni akacu Yesu musu mwana wabura kuzisa munani za Yohana wabura ngo umenye ukuri ngo ukuri kuzamubatu bamamerwa nabi umenda ko gupfa barova ngo ariko wewe kuratubwira ngo turimba atasha ararara kurarengera wa mwana twebwe wa mwana kurarengera kwe
kubashe kutwita imbata abana babura haramo kutwita imbata yose arabura ngo ukora icyo imbata icyo bana zivesa kandi aburahamu kuriya muzamumubona ni peti kurije umunsi umwe yifuje kubona umunsi umwe gusa mu minsi yanjye sinzi ukuntu yakubise ude yarawubona ngo arishima akataza ko guhura mwumve kandi wowe ugiye kandi kuzana andi magambo aburahamu wewe umwana wese ubundi utaragize imyaka 50 aburahamu dezane siko kuziriya hiwe yamabwira ngo aburahamu atarahaba kandi umusaza atarabona ni muzee mukuru cyane n'umukuru umusaza mukuru bwana zipe sana nikubiriye ziva ngo bera aburahamu atarahaba ndiho bwana zipe sana ndiyo pasoni ni wowe ngwanirira mana ndetse mfishwa nawe urumwe rujundagira ni wowe ngwanirira mana ndetse mfishwa nawe urumwe rujundagira akwiringiye ndakwiringiye ndakwizeye kandi ndakubangikanya nawe atukuje bwana sifiwe sana Paulo yagurije ubutumwa aho ngaho noneho agenda kwiriza ariko haza kuza abandi bantu b'abaprofeseri muri teoloji bakabwira abantu aho Paulo avuye kubwiriza bakamubwira ngo wewe kuruza umwuka wera materani ko muruza umwuka wera mutarakeba mutarakurikiza imihango y'abayuda umwuka wera turamba tubatenga mwese mubanze mukebwe mwubahiriza umwuka wera kuko byasezeranye ni byacu akiza ni akacu Paul avuga igarati urwo rwari kugonyine niko rwari kugwa mbere yanditse rw'abagaratiya niko yanditse mu zandiko ze zose rwa mbere noneho ngo abantu bagira igaratiya akuriya mwene data yatubwire amaze kubabwiriza amazi abandi babwiriza twaba tuvuye i Yerusalemu bunyine ku ijimbo ahantu bakuru ntabiti bishoboka kuko kuza umwuka wera utarakira uwo mwuka we kuruza umwuka wera n'uwanyu ni byacu bingi imiryango yose y'abayuda wishyira kuri gahunda numara ubone kwinjira twemerere kuko ufite ugiye kubona akise kugakiza mbabarereza si urukundo microphone zinani bwana sifiwe sana cyane haleluya abandikira no rwandiko noneho ngo abantu batangira gusubira inyuma batangira kubivamo batangira kuvuga ngo ariko nyine wa mugani ibintu abantu bavuga ni iby'ukuri ubundi se nyine agakiza si akabo sibo bagomba kukayobora uko bashaka iyo amerika zo haba duheza ashobora kuba ari kure yamabandikira ngo yemwe mwabagaratiya b'abapfafa ninde wabaroze mwebwe mweretswe Yesu Kristo kuba ukamubona nkamubereka nkamudesikiriva nkamuvuga nkamubereka kugera ku rwego n'ahantu mukaba harabona Yesu ndababaza ikibazo kimwe ese imirimo itegetswe n'amategeko niyo yatumye mwakira umwuka wera cyangwa nuko mwumvishije murizera nicyo kibazo musobanurira gusa mwatangije iby'umubiri iby'umwuka none bwana zifuye sana cyane haleluya abereka ku byaseze izo zasezeranije bari mu kubiratisha abo ngabo ngo ni abaprofeseri abantu bize teoloji ngo nuko rero niko twasomye turarangisha haleluya ngo nuko rero ngo ibyasezeranijwe ngo byasezeranijwe aburahamu ngo n'urubyaro rwe ngo nyamara imana nzira akavuga nk'inzaro nkivuga abantu kubwinshi ngo ahubwo yaravuze ngo uruzaro ngo ngivuga umuntu umwe kandi uwo muntu umwe ngo dawudi ni kristo za mu cyoro cya yesu haleluya dawudi kuri 29 twavuze ngo nuko rero nimba muri abakristo muri uruzaro rwa buraha dayirekite nta mpamvu yo kwirirwa mupapasa hirya no hino mubaye gusa mupfuye kuba muri abakristo muri uruzaro rwa buraha kandi muri abaragwa izo masezerano ntimuka izo shira ubwoba ririmba imbabazi ze bwana zifiwe sana kubijya ngo ni byasezeranijwe aburahamu n'uruzaro rwiwe
Imana ntira akavuga ngo imzaro oya Imana yaravuze ngo uzaro kandi ngo uzaro ni rumwe ngo ni Yesu Kristo uko twasomye nimba muri mu kwiko akabatera ubwoba mugahora n'ubwoba bamwe mamaze kugira ubwoba batangiye kubivamo hoyaye nimba gusamura abakristo muri uzaro rwabo kandi muri nabaragwa mu z'amasezerano Jina linalopita yote juu na chini pote pia jina kubwa jina jema Yesu wa upendo Hallelujah! Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Kukizwa kubarwa gukiranuka kwacu tibisaba ngo utange sadaka tibisaba ngo ngurimbe tibisaba ngo ukore ibitangaza birasaba gusa ko wizera imana ukeze imana yatumye niko Yesu Kristo yasengeye abigishwa n'abagura ngo ubundi bwa bugingo buhoraho ko bakumenya we imana ko ari imana y'ukuri bakongera bakamenya no w'imana yatumye ngo ari we Yesu Kristo nakubahishije mu isi none nawe mana kuko narangije ibyo watumye gukora byose ndabirangiza none ndagusaba ngo nawe unyubase mu isi imana kandi nyuma yishe cyuba yino nari mporana ku bisi tarare ariko utuma nyibashe narakubashije kubara ko narabikora none mana imbere yawe ndagusaba ngo nyubashe cyuba hiro nahorangi si tarare bona sifwe sana tabuza dusifwe musi zaka Yesu agari yeriko musi Yesu agari yeriko kwaza kayo yaraje hagenda cyo muhanda ngo agari kyabona zakayo ramwe ngo zakayo ruruka uyu munsi agakiza karatahi wawe mumva aya magambo haleluya ururuka zaka agakiza karatahi wawe abakene bama bavuga ngo murebe igitangaza murebe buri rero abantu bazashungera benshi buri maze buri n'abakene n'abantu babagiye ndamubona abakene se bakunda gushungera abakene bama bavuga ngo dore kuri yagagiye kuri arewe kubera ko habona icyayi kubu nyine hari abantu bari mu kubishita z'abakire kubera ko ari zo baza bahakura kubera ko habona icyayi ugiye kuharara Zakayo yamubwira kandi aba bakene boshobora gutuma Yesu atarari wanje yamubwira Yesu ngo Yesu umva nkubwire umugabane wanje wa kabiri nguciye ubutunzi bwanje nguciyemo kabiri haye abantu batindi bareke kureka udatahi wanje ndabahaye bareke gusakuza abo yanyaze ati aho uragenda se n'ukuntu watwambuye Zakayo ati Yesu wowe bareke wowe gusa tugende mu rugo mwebwe uwo nanyaze rimwe tuza mugarurira kane mwe muceceke gusa tugende mana ukuzaho ni umutima umeneze ye kurari Yesu toyaye nushaka gutange na so na nyoko simbanje kurari wawe kubera yuko hari ibindi watanze ko ndaza kurari wawe kubera kukuru umwuzukuru simbaje mu wawe nuko watanze sadaka cyangwa wagaruriye abantu zo babanyaze cyangwa babakubi ko ndaje kuzohasome ko ndaje kuri ari wawe kubera ko nawe ufite uburenganzira bagakiza urumuzi kuri wabura ufite uburenganzira kubona gato ndoraga kiza gatashe mubikare byuzu nawe Zahoni, what did you want? What are you, Mugongo? Ugai, look at it, Ukuri. But we saw Rukundo, and what Ubumbura kanwa uyamaze kuko uyu munsi dalari wawe haleluya bwana zifiwe tabwo tangisa dagasha tasa daga yatuma ndakurari wawe ufite uburenganzira bwo kubona gakiza kubera urumuzi kuri wa Abraham birahagije bwana zifiwe sana sinjangwa nawe na masadaka yawe ukundi wagarurira abakene ibi hoya ibyo ni byawe ibi Anukuza hondi we mutimu menete kuye kurari wawe
gusoma ubutumwa bwiza waruka ibice 10 hari abakobwa babiri hari Marita na Maria Maria akeneye gutsindishirizwa n'imirimo akeneye gutsindishirizwa n'imirimo mind is you zuba ku imirimo ari ituma yisamwemera cyane atahisabiwa haki kupitia kupitia kazi alizozifanya na mikono yake Marita nawe aravuga to Maria nawe aravuga to ya jewe ngiye kuba hasi mu birenge bya Yesu ngume sindishirizwa n'ijambo riva mu kanwa k'Imana zamutore cha Yesu haleluya haleluya bwana sifiwe sana amen uhora yo Marita tuzo mutima kuko uyu munsi darari wawe ubumura kanwa ugwira dose Kukuyumusi darari wawe Hallelujah! Hallelujah! Bwana sifiwe sana. Bwana sifiwe sana. Amen. Kandi buri abanyamirimo. Abanyamirimo nibo bagirimba nibo bagirinda urumikanisi. Nibo batwishye, nibo batumaze n'imininu. Bageze umva Marita arinda uri ateye wa Musa. Maria, eh Maria. Marita ngo yamaza niwe ari mukuru yamabwira ngo yamabwira Yesu. Ariko Yesu. Uwayibona moyo Marita ko ya kubona Maria ko yavunishije ariko zigwe wewe ntubona wewe ntubona wewe himi oh sorry bwana sifiwe sana tuwayibona ko Marita Maria yavunisha tuwayibona ko haya yavunisha amen ariko wewe urabone uvuga iki magere hano ko ndashusha amazi yabashishije nyine ngateka nje nyine ngasirive igikoni nje nyine ngakura amazi inani ngashira amazi inani ko murango mubibonaga namwe sabiyegeleza busila ariko muzi abashitiye bashitse sabiyegeleza busila miganga sabiyegeleza busila miganga aywa sabiyegeleza busila miganga noe ye sabiyegeleza busila miganga noe Bwana sifiwe sana. Ndio. Igiye mwashikiye hano. Maria icaye gusa wandi wabona kuko yamvunishije. Yesu ngo aramubwira ngo we. Nigiye yamubwiye ati zose wakora no gusa. Uyu nguye yahise mu mugabane ukomeye. Uyu mugabane. Iyo mirimo yawe, iyo mirimo yawe. Iyo mirimo yawe. Siyo ibanze, ibanze ni uyu wawumva. Amagambo avuma kwa Imana. Bwana sifiwe sana. Haleluya. Tani haleluya. Amen. Yego. Abanyamirimo burya nibo bicije nibo bishye mushewe kuko bwo bamunira kanisa mushewe baryo base kuko muza munira huzi yambaye nje bayimuguri baje ndageze kwa naka musanga ngo baburaye ngo ruharuka inga batatu ngo byo kujya habajya ngo fuhabajya ngo sije bayiguze hayeme anone eh abanyamirimo bona fiwe sana simpa imbuga ku mirimo ari mibi ko ndavuga ko mbere ubanza kwizera bona sifiwe sana haleluya usindishijwe no kwizera tusindishijwe ni mirimo Habe namasengesho y'abanyamirimo bazare gusenga ngo mana ngundebere ku mirimo ngwinje wubatse kanisa ryawe ngo rusengero ngo nje batanze amafuko y'isima ngo nje bagize gute no uzubanza ushima imana ibira ngo ibyukuri imana yimbabazi niyo yatanze Yesu ngo afe ndagushimiye ko watanze Yesu ngo afe kubwanje aho ngo hagusa ukuguke uzubukoze imana kujisho gutse bwana sifiwe sana ndagushimiye ku murimo wakoze Ibzo wakoze Yesu Ya ebuje chane Wanyerete kunyitaho Kandi kutasiga njengine Wanyerete Hola. Bwana yandikira aba Efeso kabiri. Yesu taka yarabura gutoge mwibuke gutoge mwana mudafite Kristo. Ijambo yakabiri mwana mutandukanye no gwisiraheli. Ijambo yakane ntabyiringire mwari mufite. Ijambo yakane nta eh? Mwara bashite kuzo amaserano. Kanu mana rurema no mwari akarusho no. Mwari mwisi mudafite imana rurema. Ngwaruka imana kuko ari mutunzi imbabazi. Yarabafashe ibahindura n'abasimana Kristo.
mwego bari bapfuye muzizo handi bicumuro byanyu ngo ubuntu bw'Imana ngo nyine ngo nibwo bwabakijije ngo nuko ngo bazurana nawe ngo barazamukana ngo bitazanya mu ijuru nawe ngo handi ho mu mwuka sisi wanadamu kwa neema kwa neema kumba kweli tumekombolewa sisi wanadamu kwa neema kwa neema haleluya kwa neema kwa kweli tumekombolewa sisi wanadamu kwa neema haleluya kwa neema kubwa sisi tumekombolewa sisi wanadamu kwa neema haleluya Urakoze.